Agafilime kacu k'uyu munsi ni uku tugatangiye, tugatangiranye n'umugore w'idayimoni ufite igihunyira ku rutugu. Ni uku nguku arimo atambuka, ari nako batwereka ku rundi ruhande hari umwana mutoya wazaga, ari nako uyu mugore yasekaga cyane w'idayimoni n'igihunyira. Ni uko nguko umwana arimo atambuka, uyu nguyu nawe yarishimye cyane, atangira guseka abonye uriya mwana, ari nako n'igihunyira nacyo kigenda kimugaragiye, ni nawo murinzi wacyo. Mana nyagasani, nzanye iyi filime ariko ndashaka kuguha impamvu nini ikomeye y'uko ugomba kuba wasenga. Yakuyeyo rinete, ni uko nguko cya gihunyira cyaraje gifata za rinete kirazigurukana. Ese izi rinete zigiye kuba zakora iki? Ngicyo kirimo kiraflyinga, kirimo kiragenda. Mana nyagasani, ntangiye nkubwira nti nshaka kuguha impamvu yo gusenga. Umwana arimo aragenda, arimo arataha, agiye mu rugo, ariko ntabwo azi ko imidayimoni n'imyuka mibi yamuteze. Mana nyagasani, cya gihunyira cyajugunye rinete impande y'uwo mwana, kirangije kirongera gisubirayo ku wagitumye. Mana nyagasani, tubabwira ngo ntimukajye mupfa gutora ibintu byose mubonye, kuko muba mutazi impamvu yabyo biri aho ngaho. Hari ukuntu usanga abantu batora amafaranga, barangiza bamara kuyatora bakayashyira mu mafaranga yabo, inyatsi zigatangira uko nguko. Ndashaka kuguha impamvu yo gusenga. Umwana yatoye za rinete, ari nako gisubirayo kirongera kiripampa kijya mu mwanya wacyo wo cyari kirimo, ari nako muri icyo gipangu haza umugore, atangira kureba uyu mwana ibyo arimo, atangira kureba yaramubonye atoragura rineti, ibyo yikora byose. Ese arabasha kuba yamutabara? Ukurikire intambwe ku yindi, kora subscribe. Yatangiye kurebera muri za rinete abona umupira w'amaguru, abona umupira w'amaguru. Nakubwiye ngo buriya Satani yaje kukwanduranya cyangwa ashaka gutwara ubugingo bwawe, ahera mu byo ukunda, ahera mu byo ukunda kurusha ibindi. Mana nyagasani, niba ukunda abantu, ni uko nguko wa mupira ni iryo buye, wa mupira ni iryo buye. Mana nyagasani, umwana wiwe ari kureba ririya buye akaribonamo agapira ka football keza, ari nako yarebye ku ruhande, arangije aramubwira uti: "Ndabizi neza yuko umupira ari ikintu cyawe." Ati: "Ubu ngubu ngewe ndi kwitegura kujya mu academy ka Cristiano Ronaldo yafunguye, kandi nawe waza tukajyana. Ese wankurikira ukaza tukajyana gukina umupira w'amaguru?" Mana nyagasani, uyu mumeri arimo aramwitegereza, yareba aho umwana ari kureba akabona ikidobo, icyo kidobo kimeze nk'ikiduke. Mana nyagasani, yareba umwana wiwe akabona arimo arakurikira umuntu, akabona ikiduke cyahindutsemo umuntu. Mana nyagasani, umwana akamubwira uti: "Ubu ngubu turi mu myiteguro ya nyuma, tugiye kuba twagenda, tugiye kuba twakurira indege, twakurira flight." Mana nyagasani, umwana nawe ariko za rinete nicyo ziri kumwereka, ziri kumwereka ibintu bidasanzwe. Umwana akamubwira ati: "Nawe rero naguha amahirwe tukakongeramo, tukabasha kuba twajyana, tukajyana mu academy ka Cristiano Ronaldo, aho tuzajya dutsinda ibitego byinshi bigiye bitandukanye. Turi kwitoza gutsinda ibitego by'umutwe." Yatangiye kureba match, yatangiye kureba ahazaza, abandi bari gutsinda, stade yuzuye, stade yuzuye. Mana nyagasani, niba ari stade Bernabeu, niba ari Stamford Bridge, niba ari Camp Nou, ntabwo mbizi. Umwana afana Cristiano, yatangiye guserebura muri bwa buryo bwa Cristiano, bwa buryo bwe muzi namwe niba muri abanyamupira. Umwana yaramwitegereje araseka, n'abana beza. Mana nyagasani, yatangiye kurebera muri za rinete akabona umupira w'amaguru, atangira kwitoza ukuntu agiye kuwushota, ukuntu agiye kuba yatsinda kufura nk'uko Cristiano akunda kuba yayitsinda. Uyu mama nawe aracyari kureba ibintu biri kuba kuri uyu mwana, rya dayimoni naryo ririmo. Riratwenga, ririmo ririshima, akazi kose kari kugenda neza. Ni uko nguko yayonze, ni uko nguko yahise abaye abuzeho gatoya kugira ngo akurikirane umukino yitonze, kuko uba ari kureba neza yuko umwana ari kwipampa kugira ngo abashe kureba yuko yatera. Mana nyagasani, kandi nibuye, nibuye, ni ukuri. Yaje agiye kureba neza, arangije kugira ngo afate umupira neza awutereke, kugira ngo afate umupira neza awutereke. Mana nyagasani, arimo arabirindura ibuye, arimo arabirindura ibuye, ari kurebera muri lunettes, ari kureba muri lunettes akabona ni umupira. Uyu mumeri yamubona akabona ni ibuye wiwe, ari kubona ibihari bizima, ariko uriya mwana ntabwo ari kubona ibizima. Mana nyagasani, ese birarangira bite? Ese biraherera hehe? Niba ugeze ahangaha aribwo bwa mbere, ntugende udakoze subscribe, ntugende udakoze like, udushyigikire ujye ubona videwo zacu umunsi ku munsi, kandi unayisharinge. Mana nyagasani, uyu nguyu nawe aracyareba ikijya mbere. Umwana yaripampye, umwana yaripampye, yarabanje atera yasu ya Cristiano, ya Cristiano. Ni uko nguko aserebura, yarabanje araserebura mbere yuko ajya gutera kufura, mbere yuko ajya gutera. Ese birarangira bite? Umumama yaramwitegereza, aracyari kumureba umwana, ari nako nawe agenda asatira agiye gushota. Mana nyagasani, yagiye gushota, yarangije yakubise ibuye, yakubise ibuye, kandi we uko abibona ari kubona ari umupira w'amaguru. Mana nyagasani, uyu nawe aracyari kureba, yabonye bimwanze mu nda, atangira kurwana. Ni uko nguko muri lunettes, ni uko nguko wabibona, ariko bitandukanye n'ibiri ukuri, bitandukanye n'ibiri ukuri. Lunettes, mbabwira ngo ntimugatoragure, ntimugatoragure ibintu mutazi. Mana nyagasani, ntimukemere ibintu by'ubuntu. Ibintu by'ubuntu biba biherekeranyijwe n'imyuka mibi yatangiye. Reba nawe, azi ko ari gufata ballon, ballon yamuremeranye. Ibaze nawe ballon imeze uku nguku. Niba ugeze ahangaha, ntugende udakoze subscribe, ntukore ikosa ryo kugenda udashoje iyi videwo, kuko mbafitiye na part 2. Nimuyikunda, na part 2 nzahita nyibaha, kandi ni videwo nziza cyane. Yateruye ryabuye, yateruye ryabuye, kuyitera, gutera ballon byanze, noneho arashaka kuba yayitera ku mutwe, arashaka kuba yatsinda bya bitego by'umutwe, bya bitego by'umutwe by'umudundano. Idayimoni ryo ririmo rirabyitegereza, ririmo rirabireba neza. Yashituye ya ntuza ya ballon cyangwa se ryabuye, umumama abireba. Mana nyagasani, yagize ubwoba, ryazamutse mu kirere. Idayimoni naryo ririmo rirakontorora umwana, arimo arishima, umwana arimo araseka. Ni uko nguko umwana nuko ari kureba umupira w'amaguru, ni uko nguko ari kureba ballon. Yateze umutwe, yateze umutwe ngo arebe ko byibuze yashyira ku mutwe agatsinda igitego cy'umutwe. Mana nyagasani, mana nyagasani, ese biraza guherera he? Umumeri yarabibonye yuko agiye kuba yashyira ku mutwe ryabuye, arangije ahita yirukanka ajya kumutabara, aramusunika. Mana nyagasani, ryabuye ryarikubise hasi, ni uko nguko ryikubise hasi. Wa mumeri, rya dayimoni rya hatari n'igihunyira ryacyo ku rutugu, rirangije rirarakara bya hatari. Ni uko nguko, ni uko nguko. Mana nyagasani, idayimoni ryararakaye. Umumeri yabwiye umwana, amubwira ati: "Mwana wanjye, mwana wanjye, ibintu urimo ni ibiki? Uri kureba ibiki hano ikezi kezi?" Kumbe uyu mubyeyi ni umwana, ni umwana, ni umwana w'uyu mugore. Mana nyagasani, mana nyagasani, kumbe umwana yari ageze iwabo, idayimoni rimutegera ku ruhande kugira ngo ribashe kuba ryamwangiriza ubuzima. Tubabwira ngo mujye musenga, mwongere musenge. Umwana akamubwira ati: "Ariko ni umupira." We yarebera muri miroir akabona yuko rwose ari agapira keza cyane, kandi ibyo ari kubona biri kuba ari ukuri, ariko bitandukanye n'ukuri. Mana nyagasani, umumama wiwe, mama wiwe akamubwira uti: "Urabona atari ibuye?" Ati: "Hoya, ni umupira w'amaguru." Uyu nawe aracyakurikirana, aracyari gukontorora buri kimwe cyose. Yaramubwiye ati: "Tizo nizo rinete zawe ndebe." Ati: "Ubundi harimo iki kidasanzwe? Harimo iki kidasanzwe?" Umwana yarebesheje amaso yiwe, abona ni ibuye ryanahongotse. Ubwoba buramwica cyane, yahise agira ubwoba bwinshi cyane. Ese birarangira bite? Umumama nawe yahise ashyiramo rinete, abashije kuba yareba, hari ibyo yabonye. Yatangiye kubona umupira mwiza w'amaguru, football. Mana nyagasani, yahise agira ubwoba, n'umwana nawe agira ubwoba. Umumama yabwiye umwana, aramubwira ati: "Ibintu ndi kubona ntibisanzwe, ntabwo bisanzwe." Ati: "Izi rinete harimo sekibi, harimo sekibi." Ni uko nguko batangiye kureba, batangiye kuba basobanukirwa. Tubabwira ngo imyuka ni uku nguku ikora. Umuntu aguha umwenda, uwo mwenda wawambara ukagira imbaraga zidasanzwe. Yarongera ageza bwa kabiri, arongera arareba, abona ni umupira w'amaguru mwiza cyane. Arongera aramubwira ati: "Iyi ni imyuka mibi." Ati: "Uzikuye hehe?" Ati: "Uzikuye hehe?" Ati: "Nzitoraguye hano." Rya dayimoni naryo riracyarekereje, riracyari kureba ibijya mbere, riracyari kureba. Mana nyagasani, uyu yarongeye bwa gatatu ngo yongere arebe, yongere agerageze, abona ni umupira w'amaguru, akabihuza nuko ari kurebesha amaso yasanzwe. Yahise azijugunya, yahise azijugunya. Tubabwira ngo aho mukunda hobby zanyu cyangwa se entertainment zanyu, Satana zibategeramo. Abajya mu bitaramo, abajya mu mipira, abajya mu tubyiniro, hose Satani akorayo. Satani yacanye maremare, yatangiye kubwira umwana wiwe ati: "Wa mwana we, ndakubujije gutoragura." Ati: "Wazikuye hehe?" Ati: "Nazikuye aha hasi." Ati: "Ndakwiyemye, n'ikindi gihe ntuzongere wongera gutoragura ibintu byose ubonye. Bashakaga kukwica, aya ni amadayimoni." Mana nyagasani, ryari kecuru, ryari izembe ry'irikecuru riracyahagaze, riracyacanye maremare ngo rirebe yuko ryacyura umuhigo. Umumama yabwiye umwana we, aramubwira uti: "Ndakwiyamye, n'ikindi gihe uzongera kugira ikintu utora kizatuzanira akaga, uzambona." Mana nyagasani, umwana yagombaga gupfa. Umwana idayimoni ryari rimutegeye iwabo w'amarembo kugira ngo ribashe kuba ryamwica, ryararakaye. Ni uko nguko ryarakaye, ryarebye barenga, ryarebye barenga. Mana nyagasani, ni uko nguko ribashije kuba ryamurokora. Niba utajya usenga, idayimoni ryatangiye kuvuga uti: "Ngomba gukoresha ubundi buryo, ngomba kukubona, roho yawe ngomba kuyibona." Ese rirabikora rite? Ese rirabigenza gute? Ngo icyubahiro ni icyaryo, ngo icyubahiro ngo ni icyaryo. Mana nyagasani, babwira yuko uko Satani avuga ngo icyubahiro ni icye, ariko icyubahiro ni icy'Uwiteka. Niyo mpamvu ahora agishakisha mu bantu bayo. Kandi twebwe buriya turi ikamba rya Data wa twese wo mu ijuru. Mana nyagasani, ryaraje riza ahangaha, rimusanga niwe no mu rugo ryamusanzeyo, umwana yicaye aho ngaho ategereje yuko bamuha ibyo kurya. Ese birarangira bite? Za rinete nazo zagumye aho ngaho hanze, rya dayimoni naryo ryasanze wa mwana, rimusanga mu rugo. Ese biraza kurangira bite? Uyu nawe, uyu mupaturo, uyu mugabo yaraje ageze imbere hahandi yatoye za rinete, hari ibyo yabonye, hari ibyo yabonye. Yabonye rinete nziza, ni rinete nziza buri wese yakwishimira kuba yazigira, kuba yazambara. Mana nyagasani, yarazambaye atangira kugenda, ariko ntabwo azi ibyo yambaye, ntabwo azi neza ko izi rinete zirimo imyuka mibi. Umwana zari zimuhitanye. Yageze ahangaha atangira kubona igipangu cya zahabu, yatangiye kubona igipangu cya zahabu. Mana nyagasani, yarishimye, yatangiye kubona ibintu byose ari sawa, yatangiye kubona ibintu byose ari wa neza. Ni uko nguko tubabwira ngo buri kimwe cyose mujye mugifata nk'isomo, nta cyiza kidafite isomo muri ubu buzima bwacu bwa buri munsi. Yatangiye kureba ku ruhande, abona isi iraryoshye, abona. Isi iraryoshye. Yarebye cya gipangu cya zahabu, ni uko nguko yatangiye kugenda akisatira. Ibaze nawe kuba wakwambara rinete ugahita utangira kubona ibintu byose byabaye zahabu. Yaratambutse, nuko nguko yaragiye yegera cya gipangu, yegera cya gipangu. Mana nyagasani! Yaragiye areba ku ruhande ko nta muntu uri kumureba, arangije yegura akaboko kiwe, arasatira, aregera, akora ku gipangu, umuriro waramukubise. Nuko nguko za rinete zahise zubukamo, ahita abona yuko ari ikintuza cy'amashanyarazi. Mana nyagasani! Yarebye rinete, areba n'igipangu, areba uko zasaga, arongera arareba, arongera yegereza amaso, arareba, abona ni igipangu cyiza rwose cya zahabu gipanze nuko cyubatswe. Mana nyagasani! Arongera arebesha amaso yiwe asanzwe, abona ni ibintu bidasanzwe. Yari yirukanse, nuko nguko yirukanse avuga uti: "Mana, wenda apfuye," amaso yenda kumuvamo. Mana nyagasani! Yaraje, nuko nguko yaje. Tugaruka ku rundi ruhande, ari nako hari umuyaga, hari umuyaga, hari uko nguko rya rikecuru, ryari dayimoni naryo riracyakambitse, nuko nguko rigikambitse, ryasinyiye yuko rigomba guhiga ubuzima bw'uyu mwana. Umwana aricaye ategereje yuko mama wiwe abasha kuba yamuha ibyo kurya. Arategereje, dore ukuntu rimureba, dore ukuntu rimwitegereza. Buriya Satani iyo yaguhinze, ahantu hose wajya aba ari gushaka, aba ari kugushaka, aba agushaka hasi hejuru. Nuko nguko, Mana nyagasani, wa mukecuru yahise avamo akana, yahise avamo akana gatoya, akana keza noneho gatoya. Mana nyagasani! Mu kiganza cyako hahise havamo biswi, hahise havamo biswi. Noneho ndebera, noneho amuteza umwana, amuteza umwana bangana wiwe. Byanze, rinete zanze, noneho amuteza umwana mutoya. Mana nyagasani! Ese noneho aramucika? Ese noneho aramucika? Buriya hari ibintu biba bidasobanutse. Ni uko nguko kihanaguye mu ntoki kugira ngo kagende kamusuhuze. Ni uko nguko katambutse, karagenda gasanga umwana ahantu aherereye. Ese biraza kurangira bite? Ese biraza kurangira bite? Niba ugeze ahangaha utarakora subscribe, yikore. Akana karamwegereye, karamwegereye, kataramuvugisha ijambo na rimwe, kataramuvugisha ijambo na rimwe, kabanje kumureba. Umwana aratuje. Iyi ni imyuka mibi. Ese birarangira bite? Duhure na part 2.